Yes, aba Big Towners nizere ko mumeze neza mbifurije amahoro y'Imana ndetse no kugubwa neza. Mwe mudukurikirana umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu. Yes, nizere ko mumeze neza. Kuri screen zanyu cyangwa kuri Big Town muri kureba uyu mupeti, ni umupeti ufite impano yakoze igare, murabona ukuntu bimeze. Turimo turatembera, ndimo ndareba umupeti. Murabona ibintu byinshi bigiye bitandukanye ari gukora kuri rino gare ryiwe. Turaza kuganira, mubaza ibintu bimeze bite, yabikoze gute, igitekerezo cyaje gute. Ibintu bigaragara ko mu Rwanda hari abapeti bafite ubwenge. Urabona arasubira inyuma uko abishaka, igare rye rifite rivanse. Areka abana b'i Nyamirambo baratwika koko. Vukano muri Nyamirambo. Yego. Ni bya bindi bavugaga abana b'i Nyamirambo, reka twikomereze gutyo. Ni bya bindi bavugaga abana b'i Nyamirambo ngo bavukana ngo angahe yisuma. Ariko Nyamirambo baratu. Udushya twose ni naho honyine muri Kigali hagira ka free zone. Aha. Ubundi ako kaboro igitekerezo uvuze ko cyakujemo ari ako gukorera abantu bafite ubumuga, sibyo? Noneho birangira uvuze ati reka ngiye nkakore nkorere n'abo bantu nabura bakorera. Byakujemo gute kugira ngo ushyireho iyo ntebe yawe, sibyo? Byakujemo gute kugira ngo ushyireho izi retroviseri, byagenze gute? Ni ukuvuga ko umushuti wanjye yigeze guhura n'ubumuga, biba ngombwa ko hari ikintu namutekerezaho byibuze tujye tugendana nk'uko twari dusanzwe tugendana. Urabona ko hari ukuntu niyo umuntu yagize ubumuga aba agisanzwe agira gahunda iyo akiri muzima yihuta n'ibiki. Urabona ko iyo kwa muganga bamuhaye ka kagare ntago biba bisa neza cyane. Ni uko nguko rero ntago biba bisa neza cyane. Nibura nk'umuntu ashaka nko kugakoresha, kuvuga ngo wenda mukorane cyangwa se ku mafaranga, nta mafaranga ngaho ugakorera. Ni ukuvuga ko amafaranga ahanini ntabwo ariyo ngenderaho cyane. Icya mbere ni uko urabona ko hari ukuntu ugira umuntu amafaranga ntibisanzure, kandi rupaca iyi brandi ye aragira ngo buri wese amwisangeho wahuye n'ubumuga ndetse n'urwara n'imitsi. Rero ikintu nakubwira ni uko icyo gihe njyewe tureba ukuntu twavugana. Kureba ukuntu nyine mwavugana ni gute noneho? Ubu se nanjye nshobora kukicara ngo amaranga atwara? Ntabwo kagoye. Ni gute ubwo? Ni ukuvuga ko kano nakubwira ko gakoreshwa na muvuma z'amaguru. Gakoreshwa na muvuma z'amaguru. Ubu se nakwicaraho nanjye nkagatwara? Wakwicaraho nkagusobanurira wagatwara. Ni ukuvuga ko kurikira noneho mpite ngusobanurira. Uri kumva ko ikoreshwa na muvuma z'amaguru. Iyiringaniye kuno. Ibiri muri feri. Ni ukuvuga ko iyo manuye gake cyane. Urabona ko uri kumva ko iyo manuye gato cyane ijya imbere. Umanuye gute?
umanuye cyane. Aha waruri kunsobanurira ati yuhagazemo hara muri muwe bigenda gutya gutya na gutya. Nuko uvuga ko gakoreshwa na movement z'amaguru. Ushiraho kuna maguru yombi. Ugakandagira igasona. None iyo umanuye akantu gato ijya imbere. Wanamanura kandi inyuma ikajya inyuma. Nuko uvuga ko niyo manuye nka sekuno aho uyirebesheje niho igana. Umanuye. Ubwo none ku muntu udafite amaguru. Umuntu udafite amaguru umushiraho uburyo bwo kuyoboresha nk'amaboko. Uri kumva ko iyo yacitse amaguru akoresha amaboko. Uburyo none hari ubundi buryo nkoresha butari iyi mashini bisaba ko none wagenda amera nk'ufata muriyo nka kwa kundi kw'abamotari ntabwo biba bigoye tu. Oya ako kantu gasubiremo. Urugero afite ubumuga bw'amaguru yacitse amaguru yombi. Ni ukuvuga ko hano hagati mushiramo akantu kameze nk'igare ku buryo afata umuriro ku buryo nyine agenda ayoboresha amaboko ewana ryijyana. Uwo ni umuntu udafite amaguru. Umuntu udafite amaguru. Noneho aho ngaho abaye wenda nk'amaguru yaracikiye hano gutyo wowe byagenda gute? Ni ukuvuga ko n'ubundi na kwa kundi aba agifite ya maboko ukorera ka gatebe yicaramo yegamye agashyiraho amaboko imbere uburyo noneho ayobora bimeze neza kabisa afata umuriro. Umuntu wagwaye noneho icyo gitekerezo we ubu uyu munsi akora iki? Ntabwo navuga ko igitekerezo nakubwiye ko nagiye nyigira hari uko nabonye umushuti wanjye yagize ubumuga. Ni ukuvuga ko byaranangoye cyane. Byaranangoye cyane kubyakira, niyo mpamvu narushijeho umunsi n'undi gutekereza ko hari ikintu namukorera tujye tugendana. Uri kumva ko yarakiga ariko nyuma yaho yaje no kwitaba Imana. Ariko mu buryo twaganiraga yambwiraga ati sinjye njyenyine ufite ubumuga, ni abantu benshi bafite ubumuga, ngira ikintu nabakorera tu. Niyo mpamvu rero Rupaca kuri uyu munsi ari hano number one Rupaca ewana kuri Big Town. Kuri Big Town TV. Ntabwo wari uzi ko bizagenda gutya. Ewana ntabwo nari mbizi. Shout out to everyone uri kugikurikirana. Ewa ndabasuje abantu bo muri Kenya ariko bari kunyandikira byatari. Abantu bo muri Kenya n'abantu inaha muri Kigali biga mu ma university nimba ari civil engineering. Muri civil engineering. Bari kumbwira ko aka kantu ari keza cyane. Hari amakomande natangiye gukorera abantu nyine bari kwisanga. So noneho nahita nibaza uyu munsi wowe wize amashuri angahe? Wenda reka aho ngaho bariho mitamera wize amashuri angahe kuba ufite ubwenge bumeze gutya? Wenda ni igice ukeneye kugira ngo ubwenge ufite ubu develope bugirire igihugu akamaro bugirire abanyarwanda akamaro muri rusange, nibyo uri kubikora? Wize amashuri angahe? Wararangije kwiga? Nararangije. Ni ukuvuga ko urebye amashuri nize n'ibintu nize n'ahantu bihuriye n'ibi ngibi. Ni ukuvuga ko ibi ngibi nshobora kukubwira ko ari talent. Ni talent, urabizi ko Nyamirambo udushya ni iwacu, ahangaha barabizi. Ibi bintu wakoze ubundi uzi icyo babyita mu Cyongereza? Uko babyita ibi wakoze? Mfasha. Iyi elekitoronike wakoze, iki ni igikoresho cya elekitoronike wakoze, si ibyo? Kiri mu bwoko bw'ibinyabiziga. Yego. Ikinyamitende cy'imipine ine. Ubu nawe bakwandikira. Uzi impamvu batanyandikira? Ni ukuvuga ko Leta y'u Rwanda ndayishimira cyane. Itonde gatoya. Ni ukuvuga ko aka ngaka kari mu rwego rw'utugare. Utugare tw'abantu babandi nakubwiye ko n'impamvu nagakoze. Uri kumva ko ndi kugakorera abantu bafite ubumuga, kuko ubusanzwe njye ngurisha amagare ndanayakora. Ibaze ko muri kano ka mwanya nari gupromoting ibintu nkora bisanzwe. Uri kumva nkaba ndi gupromotinga nk'ibi ngibi ndi kukubwira ko ari ibijyanye n'abantu b'ubumuga. Ni ukuvuga ko Leta y'u Rwanda ntishobora gutererana abantu bafite ubumuga ngo imushireho plaque, kuko iyi ngiyi ntabwo ari iy'abamotari ngo batware abantu bagira ikintu binjiza. Aka ni ka kantu kamufasha nyine mu rwego bakamusunitse, noneho nawe ajya agenda nk'abandi. Reka ngire wenda nk'umuntu mbaze umwe hano, sibyo? Wenda reka sinzi umuntu wakumva ko twaganira n'indi kuri iki kintu uno mwana yakoze n'indi? Abantu bose batinya kamera, abantu binaha kandi ngo nzi ko abantu b'inyamirambo. Reka tuganira na Grand Frère. Na Grand Frère, wenda ikibazo cy'amatsiko. Ubu aka kanya ni igiki wasaba Leta kugira ngo ikintu yagufasha kugira ngo ibi byawe ubu develope? Ikintu nasaba Leta, urabona ko ku rwego rwanjye ntabwo nihagije.
kandi muri leta hari abantu bakurikirana impano z'urubyiruko deja none ngo impano yanjye yaje yihariye yibanda ku bantu bafite ubumuga uri kumva ko njyewe mugiye nagasoye utugare nka tubiri mu mezi atatu yimfashije noneho bushobora kujya busohoka ari bwinshi kandi uri kumva ko habonetse inkunga bwajya busohoka ari bwinshi noneho ku giciro cya buri wese ariko nkanjye nk'ubu ngubu ushobora kwa kundi wambarira ngo gashobora guhagarara ngahe nshobora kuba namuhenda nabwo atari njyewe kuko ibikoresho nkoresha nawe urabibona banaguza amarotroviseri banaguza amapine banaguze ni overboard bihenze ariko hari ubundi buryo urabona nka bari ubundi basanzwe bafite utugare babasunikamo si ngombwa kuba yagura nakangaka hari ubundi buryo nge nshobora kumukorera ka kagare kakajya kagenda bitagombereye ko yirirwa agura kangaka ikindi akangaka ko kafasha nka wa muntu urwaye imitsi amaguru nyine utabasha kugenda ahantu harehare noneho agashye karenzeho amagare asanzwe yatunyonga nayo ndi kuyashiraho uburyo bwa moteri n'uburyo bacajinga bukajya bwijyana ni ukuvuga ngo muri rupaca burani mafitiye udushya twinshi buri nyuma y'amezi atatu buri nyuma y'amezi abiri imana n'ibyo mfasha nzajya nsohora burandi nshya new brand none se kuki utarakora byebura ako umuntu noneho yaheka undi inyuma ni ukuvuga ko akangaka nagakoze mu rwego rwo kukagaragariza abanyarwanda abanyarwanda bakakiriye neza ubu ngubu hari abantu ndi kugenda tuganira uburyo natubakorera hari utundi tuzasohoka mu minsi iri imbere ni ukuvuga ko njyewe reka nihereho nkanjye nka rupaca nkanjye nicare nkanjye nka rupaca uri kumva ibyo ni ibikirumva utari kumenda ubwenge nkanjye nka rupaca iyi designer ubona niyo yari inyuze wambwiye ko gutyo ubu kari hagati na hagati nshyiraho n'akandi kaguru ubu gutyo ni ukuvuga ko iyo umanuye akantu gato yasanga ukamanura gutyo manura ujyana imbere urabona ko yitiza imbere niyo umanuye inyuma ijya inyuma nta buhanga burimo bwatari ni ukuvuga ngo ubu nicayeho hano gutya ubu n'umuntu uwo ari wese cyangwa umubyeyi ashobora kuba yakagurira umunyeshuri kakaba kagenda kakaba kamujyana ku ishuri kubera iki noneho ubu ahantu haterera wenda tuvuga umwana agiye kwiga Kicukiro sibyo ese wagashyiraho moteri ku buryo noneho wa mwana nawe azajya yihuta ari ahantu haterera ari n'ahantu hatambika ku buryo atanakererera ni ukuvuga ko nakubwiye ko akangaka hanini nagakoze ngendeye ku bantu ahanini bafite ubumuga n'abantu barwara imitsi n'ibiki noneho kuri abo banyeshuri buri kumbwira hari ubundi buryo bwabo uri kumva uburyo bwa injini buba butandukanye na buno bacajinga uri kumva ko injini yageze nko kuri iyi dizayini ihari uri kumva nawe ibyabanye ikintu kinywa esanse kiba gitandukanye n'igicajinga ikindi muri rupaca burandi ntabwo ari iyi dizayina yonyine irimo iyo nshobora kukubwira ko nkanjye wayikoze njye wayikunze noneho nka emi ashobora kumbwira ati njye ndashaka agafite intebe begamamo nyani we ngakora bijyanye n'uko ubyifuza ko nakagukoreramo yego yese bakunzi ba Big Town TV reka mbashimire nizere ko mumeze neza emi sori gato nari nibagiwe kubaha nomero yanjye bambona ntabwo ndasoza ok sindasoza noneho nshaka kuvuga ngo abantu bafasha abana bafite impano reka nsabe abayobozi cyangwa se n'ahantu uyu mwana akomoka muri Nyamirambo mugira ikintu mukora kugira ngo adevelope impano afite ni byiza ko leta y'u Rwanda yatubwira ngo twihangire imirimo uyu nawe yihangiye imirimo urabona ubu ndimo ndagenda ndimo ndaza mbasanga muri kumbona ubu gutya ndahagaze ubu nshaka nakata nkajya aha cyangwa nkajya aha noneho mwana ikibazo noneho cy'amatsiko noneho bwa nyuma dusoze ubu uyu munsi uyu munsi aka kantu uragacaginga noneho karamutse kamuzimiyeho noneho hari ahandi hantu ni ukuvuga ko tugiye gusohoka uri kumva ko iyo afite nko ku bushobozi uri kumva emi iyo afite nko ku bushobozi ushobora no kubihuza n'imirasire y'izuba kakajya gahora kari ku murasire w'izuba neza cyane kameze neza kuko ibicajinga n'ubundi yes rero tanga nimero yawe abantu mwabonye no mupeti mumufashe ngo ni rupaca rupaca pacela
Ubu the top shutter number 1 Pacella, the top shutter number 1 Rupacha. Yes, rero tanga nimero yawe umuntu wifuza kuba wenda mwakorana cyangwa yawe wa mukorera ubundi we wa mukorera ubundi ubuzima bubashe kugenda neza na nagushimire mwana. Asante sana komereza aho ngaho. Hari gihe umuntu Imana imuha impano we akayipfusha ubusa komereza aho utera imbere tukuri inyuma nk'abanyarwanda tu. Kuri nomero yanjye ya MTN ni 07 89 936 5598. Iyo niyo guhamagara call. Noneho iya WhatsApp ni 076 26 531. Muze kwa Rupacha ndabakira. Ewa mbafitiye udushya dutandukanye, abashaka utugare tw'abana, abashaka ko nk'amatabaro buraho uburyo nyishiriraho mu gihe yikorera nk'imizigo ewa, ku buryo igare rye rimufasha akarekera kunyonga. Ewa baze kwa Rupacha kabisa. Emi ndagushimiye, wakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Twitahire bye, ngwino twigendere. Ewana shara mikoro bantu bari muri Kenya. Ewana mereza mikoro yanjye byihorere mwana twitahira ubu ngenda nitahira.